Nshuti bavandimwe bakunzi ba radio ijwi ry'ibiyaga bigari ndabaramukije. Murabibona ndi hamwe na Komanda François Mutuyemungu. Uyu munsi turaganira ku ngingo ebyiri gusa, ntabwo turi buvuge kuri byinshi. Iya mbere turavuga ibintu byadutangaje muri iyi minsi, duhereye ku rubanza rwabereye i Paris mu Bufaransa, ariko n'ibisanzwe biba. Hari umuvandimwe w'umugabo witwa Eugene Rwamucyo baciriye imyaka 27 y'igifungo kubera ko yashyinguye abantu bari biciwe i Butare mu gihe cya Jenoside. Byahindutse icyaha gikomeye cyane, baravuga ngo yagiye kubashyingura anabakubita, abatera inshinge kugira ngo bapfe vuba, abandi ngo akabahamba ari bazima. Bitanzwe n'abantu, bivuzwe n'abantu batazi Eugene Rwamucyo. Ariko icyo si cyo dushaka kuvuga, kuko ntabwo twivanga mu rubanza, cyane cyane ko tutakurikiye byose. Ariko kubona umuntu bamucira urubanza ngo ni uko yashyinguye, nibyo nshaka kuganiraho na Komanda François. Icya kabiri ni ukwibaza kuri interview mu kiganiro James Kabarebe, General Ministre ushinzwe cooperation y'akarere, ikiganiro yagiranye n'umunyamakuru wo ku kigo cyitwa CSCS. Ikiganiro kirekire isaha zima, ubundi Kabarebe ntabwo ajya atanga ibiganiro birebire cyane, ariko noneho yamaze isaha irenga. Nabyo turagira ngo tubyibazeho. Nsabe umusesenguzi wacu, umuyobozi wa radio Ubumwe dufitanye partenaria, adusobanurire uko yumvise ziriya ngingo zombi. Ese haba haraje indangagaciro tutazi y'ubudahambana mu Rwanda kuziza umuntu uko yashyinguye inzirakarengane? Ese bivuze iki? Ndakuramukije rero François Mutuyemungu, ndagira ngo ugire icyo ubwira abadukurikiye baramutse, noneho tubone gutangira ikiganiro kugira ngo dusesengure izo ngingo zombi. Ushatse twahera ku ngingo ya Kabarebe cyangwa kuri iriya ya mbere, ni wowe ubireba. Murakoze cyane bwana ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana kuba mwongeye kudutumira kuri radio La Voix de Grara kugira ngo tuganirize Abanyarwanda. Ni iby'agaciro kuba tugiye kugira ibyo dusesengura, kugira ibyo dushyiraho umucyo ku izo ngingo ebyiri wateguye. Murakoze cyane. Ubwo rero noneho wareba ukavuga uti duhere kuyihoye nkurikiza njyewe ubushake bwa muri mutumirwa kugira ngo mwohereze. Ushobora gutangira kuyo ijyanye n'ibyo by'ubutabera. Okay. Wakurikiye ruriya rubanza nubwo utari mu Bufaransa, ariko warakurikiye wumvise ikirego gikomeye bareze Dr. Rwamucyo wari profeseri Butare, ayobora na Institut y'ubuganga y'Ubutare. Araregwa rero kuba muri icyo gihe ubwicanyi bumaze gutangira muri Butare, bamaze gupfa abantu benshi, imirambo iri hose hirya no hino, we nk'umuganga nanone abanje gusaba uruhushya rwa guverinoma yariho icyo gihe, kuko si we wayitegekaga, bamwemereye ko ashobora gushyingura iyo mirambo kugira ngo hataza kuba n'indwara zishobora kwanduza abaturage bo muri Butare, kuko mirambo yari hirya no hino hose, abantu babisha bakabataho babiciye nuko babivuga. None rero arazira ko yabashyinguye. Ibyo bintu urabibona ute? Urakoze cyane. Nk'uko mubiciye ku mayange cyangwa cy'abarundi uti Dr. Rwamucyo arazira ko yashyinguye inzirakarengane zishwe mu gihe cya Jenoside mu kiriya gice cya Butare. Mu by'ukuri ubwabyo ntabwo bigize icyaha. Ikibazo cy'urubanza ni ikintu kigaragara ko ari urubanza rwa politiki muri ya gahunda ndende ya bariya bagabo ba Kigali.
nk'uko mwibuka ko umuntu bita Kabarebe mu gihe kimwe yigeze kuba yabwira urubyiruko rwacitse ku icumu n'abandi bana bose ko bagomba kwitabira gahunda yo kunyanyasa cyangwa guhungeta bamwe mu bo bakeka ko bashobora kuba ini force motrice mu mpinduramatwara. Mu by'ukuri twese turabizi neza ko kuva Jenoside yarangira hari amazina menshi cyane yagiye avugwamo buryo bugaragara. Nkeka ko byaba Rwamucyo kuvuga ngo yashyingurishije abantu byari mu nshingano ziwe nk'umuntu uri mu bintu bijyanye n'iby'ubuzima, cyane cyane ko tubizi neza ko iyo imibiri y'abantu itinze kwa rubanda haza n'ama epidemi ashobora kuza ibyorezo bivuye kuko kudashyingura abantu si nicyo cyonyine gusa mu muco nyarwanda. Ubundi ibyo ngibyo biranazwi ko mu by'ukuri umuntu witabye Imana agomba gushyingurwa. Ibyo byo ntabwo ari ibyo tujya kusubiramo ngo tubwire Abanyarwanda, twese turabizi ko ariko mu muco nyarwanda bigomba kugenda. Ikibazo nkaba mbona ko ahubwo bakigize politike cyane bakamushyiraho ibyo byose bavuga, kandi nkeka ko nta gikorwa kibi yakoze ko n'ahandi hose mu by'ukuri uretse ba bagabo ba Kigali bo ntacyo bibabwiye kwica abantu bakabajugunya ku gasozi. Twese turabizi uburyo bagiye babikora, uburyo FPR aho yanyuze hose iyo yagiye yica abantu yikomereza, ntawe muri hariya za Ruhengeri hose ko abo bagiye bica bagashyira ku misozi bakanabuza n'abaturage kubashyingura, abaturage bakajya mu ijoro biyiba bagashyira mu muringoti ahantu. Ariko mwino minsi hari igihe imvura igwa ugasanga ibisigazwa by'imibiri birimo birazamuka imusozi, abo bose ntabwo bemerewe gushyingura abantu. Iki ni ikintu mbona ko igihugu cyacu gifitemo amashitani menshi, aho ubona ko bo hari ibintu basa n'ababyaza umusaruro wagira ngo ahubwo we bababajwe n'uko wenda yabashyinguye, kuko bo nk'uko waje kubibona abantu benshi cyane nyuma ya Jenoside irangiye bari abagabo ba Kigali bo bahisemo gufata imibiri y'abari bishwe bazize Jenoside n'abandi bose babigendeyemo, kuko twese tubizi neza ko mu by'ukuri muri ziriya nzibutso zose tubona haba muri Kigali n'ahandi handi twese tubiziranye nk'Abanyarwanda ko ugiye no kureba wasanga abantu benshi barimo ari n'abatarazize n'iyo Jenoside. Twese turabizi ko iyo ugiye kureba nka ziriya rwibutso rwo ku Gisozi usanga baragiye kuvangamo n'abo FPR yiciye muri ka Kigali, abo FPR yiciye hariya kwa Kacyiru hariya mu kigo cy'abajandarume bahiciye abantu benshi cyane ibihumbi n'ibihumbi. Abantu baribuka ubwo FPR yari imaze gufata igihugu hariya muri Cercle Sportif munsi y'ibiraro bya ziriya ndogobe, naho hari ibyobo abasirikare ba FPR bajya gufata abaturage bavanye muri za Biryogo, Nyamirambo, Rwampara, za Gikondo, za Kicukiro, za Kimihurura hariya hose. Aho bose barabazanaga mu ijoro hariya muri Cercle Sportif munsi y'ibiraro by'indogobe, abantu bari baturiye hariya hafi ya lycée de Kigali bararaga bumva induru zabaga zihari z'udufuni abantu banira bataka rimwe rimwe. Iyo mirambo yose gakanya ibihumbi n'ibihumbi bahiciye hariya ntabwo ushobora kwerekana ahantu iri, iriya yose barayijyanye iri hariya. Ikindi kigaragaza ko abagabo ubona ko bo ibintu by'umuntu ntabyo bagira, niyo ugiye nko kureba wa mugani nk'ahari Ndera ni Kabuga. Uribuka Ndera umuntu bita Akishuri niwe wari umukadara mukuru ubwo uriya Rose Kabuye yayoboraga biriya bice byari byamaze gufatwa, hari harimo n'iyo nkambi y'Indera ndetse n'iyi Kabuga. Akishuri niwe wahambishije abantu bari baguye muri Karayesi na Petit Seminaire y'Indera hariya. We ku giti cye avuga ko
yahambishije abagera ku gihumbi hafi 200,000. Ariko uyu munsi ugiye kureba mu rwibutso harimo hafi 30,000. Bigaragara ko bashyizemo nabo bose bishwe na FPR, cyane cyane ko tubizi ko ibikamyo byatundaga abantu bibavana Ndera hariya, abandi bibavana muri ya nkambi Kabuga. Turabizi abavanywe Ndera bakajya kwicirwa za Musave. Musave niyo uvuye ku Murindi, no iyo uvuye 15 hariya kuri kaburimbo ukazamuka ukarenga kuri Karayesi Petit Seminaire ku Kiliziya hariya. Iyo ukomejemo rero uzamuka uragenda ukaza kugira aho bitaga i Musave. Aho ngaho hari benshi bavanywe hariya i Ndera bajya kwicirwa i Musave. Ibikamyo byabatwaraga habaga harimo n'igikamyo gitwaye esansi cyagenda yo gutwikisha aho bamaze kwica. Icyo gikamyo rega cyari cya Nkubiri, niba mwibuka umuntu bita Nkubiri uri mu manza zo kwibaza miliyari mu by'amafumbire. Igikamyo cyiwe nicyo cyagendanaga na biriya bikamyo by'abari abagabo babaga bipakiye abahutu bavanye aho hose bagiye gutoragura aho hose mu aho bari barabashyize. Buriya intambara bakimara gusa n'abavanye mu Kigali hari iriya nkambi ya Ndera, hakaba inkambi yari Kabuga, hakaba n'indi bari bajyanye Rutare. Aho hose bagiye batunda abantu ku bwinshi, amakamyo, turavuga amakamyo ntabwo tuvuga ngo ni amapikapu. Bazanaga amakamyo bagapakira kandi bagapakira ku miryango imiryango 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 imiryango. Abantu babaye Rutare barabizi, hari abantu benshi cyane, benshi ibihumbi babigendeyemo hariya za Kabuga. Nuko muribuka ubwo uriya James Munyandinda wahoze ari umujepe wa Kagame yavuze ari kwa gatandatu ku bintu kwiriya mirambo yo mu Gahoromani 1054, ariko mwabonye ko ku wa mbere bwakeye Kigali na basaba yibuka ngo bajye gutangira gucukura. Abaturage bari aho ngaho bavuze bati aho murimo mucukura ntago ari abacu. Iyo mu Rwanda rero bavuze baguye nko ku mirambo ahantu abaturage bavuga bati abasaza bacu, biba bashatse kuvuga ko abari abishwe na FPR batishwe muri Jenoside. Hari rero mu Gahurumani kubera ziriya nkambi ubwo zari zihari Kabuga, abantu ubundi Kabuga bahatuje abantu bari bavuye mu mujyi, abo bavanye mu mujyi bose babohereje Kabuga. Abo bose rero bagiye babica urusorongo famille par famille, babajyana hariya kubicira mu Gahurumani. Buriya bavuga mu Gahurumani honyine, ariko iyo uvuye kuri kaburimbo ukazamuka irya ruguru hari isoko ry'i Kabuga nyine ku maduka, buri ya mazu manini manini yari ahari afite ya matuwalete maremare cyane nayo yuzuyemo abantu, kuko baraga bica abantu mu ijoro bakabacengeza muri tuwalete. Hari Kabuga hariya mubona mu matuwalete yaho yose, cyane cyane ayo kwa Bambambanyi, ku muhungu wa Mbambanyi hepfo gakeya, haruguru kwa Jidashefu ukazamuka hariya amaduka yose kwa Bamwongereza, hari aho hose hariya ni imirambo gusa yibereyemo ntibwo bajye bakora ahandi. Nanone buriya aho bitaga kwa burugumestre wa Kanombe, burugumestre wa Kanombe nawe yari atuye uvuye hari mugaru mana aho bacukuye ni haruguru gakeya haruguru y'isoko usa n'uwerekeza i Masaka. Aho naho muri kiriya gipangu ntekereza ko habaga umwafandi, sinibuka neza niba ari Ngumisiriza, ntabwo nibuka neza umwafandi wabaga. Na nyuma y'intambara gakeya harimo ibyobo naho bakomeje kujya bica abantu bajugunywa bajugunywa bajugunyamo, sinigeze numva aho bahacukura. Bigaragara ko ibyo ari byo byose uyu munsi wa none abo bantu bashobora kuba bakirimo. Hari i Masaka naho kuri Kiliziya mu gashyamba gahari, aho naho bahiciye abantu benshi cyane, amakamyo yatundaga bavana ahantu hatandukanye, babavana Zambabe, babavana mu bice bigiye bitandukanye. Nabo haracyari ibyo abantu barabizi, abantu baguye cyane cyane ko n'abagiye bahagwa ari abantu bagiye bazwi. Ibyo byose biragaruka biragaruka wa mugani ukanareba no mu intambara y'isi y'abashengeza ukuntu za Gisenyi Ruhengeri bahereye ku murongo, na n'uyu munsi wa none imirambo y'abantu iracyari ku gasozi. Nk'uko nakubwiye barabicaga ibihumbi n'ibihumbi, noneho abaturage nijoro bakaza kwibeta mu ijoro bakashyira munsi nko mu muringoti bakarenza itaka. Ahenshi na henshi muri za Ruhengeri hariya iyo imvura yaguye cyane, imvura ziragwa cyane, ugasanga imivu izamuye ibisigazwa by'imibiri y'abo bantu. Abo bose ni abantu bagiye bicwa muri za sungamane za Gisenyi. Nuko Gisenyi naho buriya
kuva impunzi zitahutse barisha abantu ku buryo buteye ubwoba. Muri ndibuka hari igisenyi mu mujyi, umugabo bitaga Bintu yaje no kugira arahunga asubira muri Congo. Iyi niho kuri ubwo bwicanyi n'abo basirikare bahayoboraga icyo gihe, nibuka ko hayoboraga uriya murokore. Murokore n'umubare wayoboraga kariya gace muri icyo gihe, barishe abaturage benshi, bitabaho za Karago gice, za Satinsyi, ukagaruka hariya mu gice cya za Gitarama, za Buringa hariya na Nyagamaca, iyo kubakisha iyo ngiyo za Itotumba, byari ibibazo bikomeye cyane abantu bari barashize, ku buryo ugera aho ngaho ukavuga uti ibi bintu ubona bya FPR byo kuba bajya gushinja uyu Dr. Rwamucyo, biri politike muri ya gahunda yabo yo kugenda baca imitwe abantu babona ko baciye ubwenge mwabo bahutu cyangwa batabayobotse, kuko babayobotse bo bakemera kuba ibikoresho no gutanga bagenzi babo, bo ntacyo babatwara mu bikuru, twese turabizi. None se nimba abantu nka bakigurube b'interahamwe ku gipimo cyo hejuru bajya kwifotoza na ba Kagame na ba Bingira bariya na Bakabarebe, abantu nka ba kamarade bose nta kibazo bafite, ariko umuntu utarigeze agira icyo akora ahubwo yagize ubumuntu, byaba biri no mu bushobozi bwiwe, bakaba bayimuziza. Ariko twese turabizi ko ari impamvu za politiki muri ya gahunda ya Bakabarebe yo kugumya ngo gucecekesha no guhungeta abo bita mu bahutu baba elite, donc bafite ibitekerezo bizima bakangurira abandi kuba bareba kure ku biba bibakorerwa. Ibi ni byo tugenda tubibona ko mu by'ukuri ni gahunda ndende. Kabarebe yabivuzeho ku buryo butomoye ubwo yabwiraga rujya rubyiruko ati muhagurukiye mukwire isi yose, abo bahutu mu banyanyasa abana babo barimo baraca za PhD muri za South Africa, muri za Canada, za Amerika na hose, ati mugende mubashyireho inzu za jenoside mubice, abo mutishe mubahungete ku buryo no kwiga batazabishobora. Ibyo mwaje kubibona ko ayo haje kuvamo n'urupfu rwa wa mwana wangeze. Ni impfu nyinshi cyane tugenda tubona ziri cible, ku buryo ubona ko ari wa mugambi muremure cyane wa FPR wo kumva Kongo kugira ngo bazagumane ubutegetsi, ngo abahutu batazongera kubambura, bagomba kuzabakurikirana n'izonka n'izibakomokaho iyo bari hose bakabicira ubuzima. Kariko twagiye tubibona mu myaka ya 15 20 ishize, wenda bitangiye gusa nk'aho bigenda byorohamo, cyane cyane ko bamwe mu babikoreshagamo biriya bifobagane abo twita abantu bo muri za Ibuka n'iki bakoreshwaga, niba mubyibuka, haba mu Faransa, haba za Kansai hose, gahunda yari kuvuga ngo nimba usanze umuhutu akora ahantu muri serivisi runaka ugomba kumukeba jenoside, kubera ko igihe bazaba kirimo gukora iperereza hagati aho bazaba baramwirukanye ku kazi. Hari abantu benshi cyane tuzi bagiye birukanisha mu maniversite za Canada turabazi, za Quebec hariya, za Ottawa turabazi, bagiye birukanisha mu tuzi n'iki byose, muri ya gahunda yo kuvuga ngo n'uwo tudafite icyo turega tugomba kumugejejeho ibyaha, igihe bizafata bakora iperereza azaba atakiri mu kazi iyo ubaye suspect, uzi uko byagendaga. Noneho mbona nko muri Canada groupe z'abo bantu babikoraga ni n'abantu ntarwe n'abacika cumi, bari abantu bivuriye i Burundi ariko bafite za association zabo zo kujya gushinja, ari nabyo mwabonye ko muri za manza za Arusha hari aho bagize bose bakabakwense bakajya babaza n'uwo barimo kurega, ugasanga batamuzi kubera iki, ni utugroupe kwakoze association tumushinje, association tubagerekeho ibyaha nta naho bakuzi, bagasoma gusa izina ni iki, ubundi bakaza ati niwe wishe iwacu, niwe watwaye ibi n'ibi, ntibagize gute, kandi mu by'ukuri ntaho bihuriye ayo muri za gahunda. Niyo mpamvu nkeka ko iyo tuvuga ko FPR yabyaje umusaruro jenoside yakorewe Abatutsi, tukunda no kuvuga ko ariwe wayitangije, ko ahanura indege yarabizi kandi abishaka, nyuma yo gucomeka abatekinisiye barenga 300 mu nterahamwe, ibyo byo twese tubiziranyeho ko muri abantu bicaga abantu b'ibisare n'iki, na FPR yari yaracumetsemo abantu benshi cyane, ni ibintu twese tuzi ko nyuma y'intambara hariya ku Sainte Famille abaturage bifatiye Kapiteni Kiago, bamubonaga arimo atema abantu kuri bariyeri, bamufashe bati ntabwo uraducika, ako mwanya nko guhumbya military police yaraje iramutwara, ntabwo twongeye kumenya ibyiwe.
Twese tubizi neza ko mu by'ukuri ibintu byabaye ku Banyarwanda, uvuze ko umugabo yatanze ibitambo Abanyarwanda, kuko ntagara Abatutsi gusa, burya bapfuye gusa, kuko mu ijoro ry'indege ihanuka mu bantu bapfuye imbere cyane, burya harimo n'abari Abahutu benshi cyane, ko turabizi ni ibintu tuziho neza cyane. Kandi na FPR yagiye inyura hose, yagiye irimarima, kubera ko turabizi bamaze kugira hariya za Kabgayi, bagize za Gakurazo, turabizi ko bishe bari Abasenyeri, fata Abasenyeri batanu ukabica, harimo n'Abatutsi, abafurere n'ibiki byose, harimo n'Abatutsi. Icyo gikwiye ko FPR mu by'ukuri iyi jenoside yayiteguye ibizi bishaka, icyo yakoze gusa ni ugukoresha penaliti abo bari bahanganye, ubundi arbitre agasifura ko hakozwe ikosa. Mu by'ukuri ikikwereka ko FPR ibi bintu yari ifitemo umugambi ni uko bageze Gakurazo bakica Abasenyeri harimo n'Abatutsi. Buri baza gufata Abatutsi bagashyira ku ruhande bakica abo Bahutu, twari kuvuga ngo bari baje kurokora Abatutsi, ariko ntibaba barabicanye. Bishaka kwerekana ko FPR aka kabando kayo ka jenoside ariko kayegereje ku butegetsi, kandi bari babizi, twese turabizi. Ubwo Hitler yashatse gutangiza intambara y'isi, uribuka ko hano uyu munara hariya i Berlin babeshyira ko byakozwe n'abanzi. Ibi byose turabizi mu gutegura intambara, kenshi na kenshi ko ugira gutya. Uribuka intambara ya Lowiti, Kagame ashaka gutera ngo yereke amahanga ko akomeye, igitero cya Lowiti kugira ngo kibe, Kagame yafashe abatekinisiye special forces iwe, zirazamuka zijya ahantu mu Bigogwe, bica barya Abatutsi, induru ziravuga, Habyarimana aracanganya ikirwa, imiryango mpuzamahanga imugira ruvumwa, igira gute? Umuntu bita Paul Kagame we ibyo yabikoze kugira ngo abone pretexte, imwe impamvu yatuma donko igisobanuro cy'intambara ya Lowiti, niwe wari wabipanze. Ako Habyarimana yaracanganyikiwe hariya kuri barya bagogwe bapfuye, Habyarimana yaracanganyikiwe, isi yose imuvugiriza induru, byakozwe na Cowboy yibereye hariya kugira ngo abone uko Lowiti uko araza kwiterera. Ibi byose ni bagiye babikora ahantu henshi cyane. Uribuka ubwo urya mudamu yari yaje gusura u Rwanda, wari secretaire d'etat wa no foreign affairs wa Amerika, ndumva nibuka neza ari madamu Wright, nibuka neza Madame Albright. Albright, yeah, thank you. Uribuka ubwo yari yaje ko ari bwo bagiye n'undi hariya hariya mudende bakicaye Abatutsi benshi zirya mpunzi z'abagoga, ariko iperereza ryaje kugaragaza ko hari abasirikare ba FPR babikoze, cyane cyane ko umuntu bita uyu Jenerali Habyarimana BM ariwe wakurikiranye iryo perereza, haje kuvamo ko abasirikare ba FPR nibo babikoze kugira ngo babone revendication yo gutera inkambi za Kongo no gutera Kongo. Iyo ni inshuro ya kabiri bigaragara ko Kagame ubwe na FPR yiwe bagiye bica Abatutsi kugira ngo babone urwitwazo rwo gutangiza intambara runaka bashaka kugeraho. Ibi rero nibyo tugenda tubona ko mu by'ukuri ibi bintu byose bya FPR, hari n'ikintu kiriya kibabaza cyane. Hari umudamu umwe ukuriye ibintu by'uburenganzira bwa muntu, ari we wakagombye kuba asabira aba bantu bose gushyingurwa no kugira gute, uzi ko n'ababyeyi be biciwe hariya za Gitwe, akaba adashobora kubahamba. Yagize gutya afamagara bashuti abantu bakomeye bashuti be n'iki byose, ashaka kujya gushyingura iwabo, amasanduku barategura n'iki, oda ituruka kwa Kagame direkte ngo abo bantu babasubize aho babavanye, apana no mu isanduku uko bari bameze, barongera bafata bya bisigazwa basubizaho bya bibiri barenzaho agataka. Nitekereza uwo n'uwitwa ko ahagarariye uburenganzira bwa muntu mu Rwanda, ni ikibazo ubona ko gikomeye cyane. Rero abyo buri munsi tujya tuvuga tuti ibi bintu ubona FPR yazanye byo kudashyingura abantu bakabashyira muri etajeri hariya muri mu nzibutso, tuzi neza ko zirimo bose mu bantu bari muri Kigali intambara yabereye Kicukiro, hari abishwe muri jenoside barahari, bajyanywe hariya aho bajyanye hariya iyo bita Nyanza Kicukiro, ariko hariya muri za eto naho buriya FPR yahitiye abantu benshi cyane,
bari benshi cyane kuko ibihumbi by'abantu bari bavuye za Kibungo, za Kizarubungo, za Kanombe, bari bavuye za Gikomero, uko FPR yaje isunika abantu, isunika abantu bakaza kwibona bageze Kicukiro mo hariya, harimo abantu ibihumbi amagana. Bateragamo amabombe akajya ahitana magana magana, ku buryo Kigali imaze kuvamo hariya muri za eto za Kicukiro hariya yari amasiteri y'imirambo. Barya abantu bose bari mu nzibutso muri Kigali nzima, bose abantu bose baguhaguye, bose bari mu nzibutso. Njye nigeze mbabarire, njya nkunda gukora ibintu rimwe na rimwe, burya dukurikije mu bantu bari batuye mu Rwanda, naje gukurikirana ubushakashatsi bwakozwe na university imwe yo muri Amerika yiyiziye mu Rwanda gukora ubushakashatsi, ariho haje kuvamo cya cyegeranyo bise ngo Untold Story, aho bavugaga ko ibivugwa kuri jenoside yo mu Rwanda bitandukanye n'ibyabaye. Kuko uyu munsi wa none inzibutso zose zo mu Rwanda ugiye kuziteranya usanga harimo miliyoni ebyiri na magana arindwi inzibutso zose zo mu Rwanda. Mu Rwanda iyo ugiye kureba muri ibarura ryabaye, ndakeka ari 91 cyangwa 93, aho ngaho mu Rwanda hari Abatutsi bagera kuri 180. Nushaka ushyiremo wenda ko hari abari barihutuye n'ibihumbi 200 babe miliyoni. Nyuma ya Jenoside bakatubwira ko hari 400 byarokotse. Ubwo ndimo ndagendera kuri bwa bushakashatsi bwakozwe na Université yo muri Amerika nyuma gato ya Jenoside irangiye. Wajya kubera ugasanga mu by'ukuri mu Rwanda haba harapfu Abatutsi bazize Jenoside baba bari hagati y'ibihumbi 400 n'ibihumbi 600. Ariko wajya kureba muri nzibutso zose umubare urimo ugasanga ni hafi miliyoni 2,700,000 iyo uteranyije zose ziri mu Rwanda. Ukibaza uti ari byo baba bashakashatsi muri Amerika bibazaga, bati miliyoni ebyiri zindi ni iz'abandi, byumvikana ni iz'Abahutu. Ari naho ubwo bashyiragaho urukiko rwa Arusha, uyu mucamanza Karaderi Puwenti ndakeka yashatse no kujya kuburanisha abasirikare 44 bo muri FPR bari bayoboye ingabo na Kagame ubwe mu bagombaga kujya kuburana yari arimo, kuko ibyegeranyo byose by'aho banyuze bagenda bararika abantu ibihumbi n'ibihumbi, nta gasozi na kamwe. Reka tuvuge, bakundaga kuba ku masegiteri, ku makomine no ku mashuri. Aho hantu rero bagiragamo indake bafungiramo abantu, kandi mbere y'uko bahava basigaga indake bazisibye. Nuvuga ko nababaga barimo bapfiragamo, kandi nta hantu na hamwe hari segiteri, hari komine, hari amashuri batigeze bakambika. Aho bose nkeka ko imirambo iri mu Rwanda hose, imirambo mu Rwanda hose, ahubwo muvuga ngo igihugu cy'u Rwanda gifite ibibazo, abantu bazasimbura iriya ngoma ya FPR ni ibibazo bikomeye cyane. Sinjya nkunda kuvuga ko ibi bintu, ariko mu bitasanka niwe yigeze kuvuga ati harya burya bagabo ba Kigali, iyo umuhutu yishe umuntu umwe ni interahamwe, ariko umututsi wambaye ikote akica abantu igihumbi we bamwita intwari. Iyi myth of supremacy nyibazaho cyane, aho njya nkunda kuvuga ngo nka quoting umuntu bita Malcolm X, aho yavuze ati ikibi ni ikibi, peu importe ugikoze, ukivuze, ubwoko yaba avamo, idini cyangwa karere cyangwa ubwoko, ni ikintu tugomba kumva. Ariko kumva bamwe kambana n'ujya ukunda kuvuga ngo ugasanga Abatutsi bavuga barwanya ngo ka jenoside kacu kwabaye agasosi rwose, kabaye akabando kabatsindagiza kwigumira ku butegetsi, Abahutu bo nta kintu bagomba kuvuga. Ariko twese turabizi neza ko mu by'ukuri ibyabaye mu Rwanda ari amahano kandi akomeye cyane, aribyo nkeka ko nubwo bamwe batahanwe ariko turabizi neza ko igihe icyo gihe kizagera. Ibyo tuba dukunda kuvuga igihugu cyacu kirimo amashitani menshi cyane, ibi ni ibintu biri sensible cyane, ntajya nkunda gukora kubera ko amateka y'u Rwanda arimo ibinyoma byinshi, ubugome bwinshi. Aho nkunda kuvuga ngo umuhutu umwe wishe umuntu aba interahamwe,
ariko umututsi wambaye ikoti akica igihumbi we ni intwari mu maso y'abo bakorana mu gatsiko. Ibi rero ni ibintu tubona ko dufite ibibazo bikomeye cyane. Murabizi ibyo bayibingira bakoze hariya za yaba ari Gakurazo cyangwa se za Kibeho. Nashoboye kubona amadokima y'abari y'abasirikare bo muri Australia, amavidewo, ibiki byose ni ibintu biteye ubwoba kubibona. Uburyo bishe abantu barenga ibihumbi icumi, abandi nabo kandi bashoboye kurokoka bagiye bicirwa mu nzira bataha, ari nabo haje kuvamo ya mirambo bagiye bajya gutwikira muri Nyungwe. Abantu benshi cyane buriya batangiye kuzana uriya mudamu w'umutari, uriya mutari anatangiye kuvuga ko na ba Kagame bazajya kuburana, basubiye inyuma bakajya bajya gucukura aho bari baratabye iyo mirambo bakayitwika. Na za rutare hariya nkeka ko bari baracukuyeyo, ariko nk'ahantu bita za Sorwasi muri Surwatomu hariya na Sorwasi kwa Mugenzi bafungira abasirikare hariya, hariya ku Murindi naho buriya muri Surwatomu na Sorwasi harimo ibyobo byinshi birimo abantu benshi cyane bakomoka muri ariya makomine ya Kanombe, Rubungo, za Bicumbi hariya, n'abandi bagabo barimo batambuka n'icyo bavarwa mu mamodoka bakajya kubicira hariya. Barabizi neza nk'intambara ikiri inkunzi igitahuka hari mu majoro hari Gasogi bahiciye na murumuna yari majoro na murumuna we Joseph yari liyetona. Babaziza ko ngo mbere yuko batera FPR yegereye uwo mu majoro yitwa Gandutiye Rurangwa, baramusaba ngo kubera ko urabona ko mbere yuko batera buriya hariya mu Mutara hari hayobowe n'Abanyakigali, Habyarimana yari yashyize bari abantu hariya kubera impamvu tutari tuzi. Hari umuntu bita Nshizirungu, hakaba hari n'umuntu bita wari uyungirijwe na Majoro Rurangwa Nduti. Rurangwa rero inkotanyi zaramwegereye kubera ko yari Umututsi, bati ugomba kuzaduha breshi nturwane ukaturika tukazitambukira mu Mutara nta kibazo. Intambara wari ko we yanga kuba ingambanyi, ntabwo yigeze yemera kuzakorana nabo. Baratera yego, barakubitwa nibyo. Igisirikare cya Habyarimana baravuga ngo wenda baragambanye, mu by'ukuri si byo. Baramugarura i Kanombe, Nshizirungu nawe ngira ngo bamugaruye muri Eta Majoro bajyanayo abandi, ariko uriya mugabo yaranze gukorana na FPR no kuzabaha inzira ngo batambuke, yitwaga Majoro Ndutiye Rurangwa na Mumuna Joseph. Barimo hariya muri Surwatomu Surwasi niho bari, n'abantu be ba agronomi bandi niho hari, kandi ibyo byo tuba tuvuga biri ahantu hose. Ariyo mpamvu nkunze kuvuga ngo ahantu hose FPR yakambitse hari agasantre k'ubucuruzi b'abacuruzi bacukuraga amatuwaleti maremare. Ni mu Rwanda hose abantu bagiye basesekamo, twese turabizi, abantu barabizi. Ibyo ni ibibazo bikomeye, mvuga ko igihugu cyacu gifite abazimu uhereye ku gihe Paul Kagame na FPR bobo bahisemo kudashingura abantu mu cyubahiro ngo habe simbole. Ntabwo nkeka ko mu Bayahudi hari ahantu ushobora gusanga barashyize abantu muri etajeri ngo bazajye bayibyaza umusaruro, nk'uko tubizi neza ko bo bakomeje gusa naho ari ibyo bacuruza no kugumya kugura sempati y'ibibi byose bakora kugira ngo babyoroseho biriya byose babereka. Bajya muri Kongo bakwica miliyoni 12, wagira icyo ubabaza bagahita bakujyana hariya ku nzibutso. Urakoze cyane Komanda François. Ibyo uvuze ni ukuri kandi dufite ubuhamya bwinshi cyane, ubuhamya bwatanzwe n'Abanyarwanda bari ari abari Butare, ari abari Kigali. Yewe nanjye natanga ubuhamya kuko nageze i Kigali ku itariki ya 27 cyangwa n'umunani ukwezi kwa karindwi muri 1994. Ubwo rero njye nakekaga ko ubwicanyi bwarangiye, ariko ndakurahiye ubwa mbere nasohotse hariya mu mujyi hariya kuri za quartier Matebusi, hahandi umanuka ujya kuri letri cyangwa n'igikondo, hari mirambo yari yarayishwe. Urumva ni ku itariki ukwezi kwa karindwi kwari kurangiye, n'abantu bicwaga na FPR, ariko wagaruka mu kanya gato imirambo ukayibura. Bari barashyizeho sisiteme
batoratoraga abana b'i Nyamirambo n'ahandi bakaza bashinzwe toratora imirambo no kujya kuyishyingura cyangwa kuyitwika cyangwa se bakabikoresha abasirikare babo. Ibyo FPR yarabikoze. Ariko noneho reka tugaruke ku kimuntu, ibintu bya kimuntu. Numvise kuri radiyo ndakeka ari RFI umuntu nzi neza uriya Gasana Nduba yari FPR yabaga i Buruseli ibuka ko son frère Claver Karenzi yapfiriye i Butare koko bamwiciye i Butare rwose mu ba mbere ari ku igare ndetse kuko yakundaga kwigendera ku igare yari umuntu simple cyane wagwaga neza abantu bose bamukunda ariko hari abagome bamwishe ibyo aribyo byose ejo bundi rero numvise Gasana Nduba asabira rwose kandi ntabwo yari umutangabuhamya nawe ariko amagambo yavuze kuri Rwamucyo naravuze ntese biriya Gasana Nduba avuga arabyemera arumva ko abantu batemaguye Claver Claver ni inshuti yanjye cyane ariko cyane ibyo kuvuga ngo inshuti kandi yakoreraga igihugu cye nk'uko cyabimusabaga kuva kera njyewe ndi muri Ethiopia niho nakundaga guhura na Claver kuko yari afite umushinga yakoranaga na Université na Centre de Recherche zo muri Ethiopia yazaga kenshi iteka akaza tukajya gusangira kuganira akampa amakuru y'i Kigali mbaze rero umugabo Nduba Gasana umuvandimwe wa Claver yari kwishima iyo bamara kwica Claver noneho bakamureka aho ngaho ku gasi nicyo cyari kumushimisha n'abandi bose bafite abavandimwe babo cyangwa ababyeyi biciwe i Butare musanga koko Eugene Rwamucyo wari umuganga afite ubushobozi we wenda adahigwa kuko nta mpamvu ntabwo yari umututsi ngo arahigwahigwa uretse ko hari uwambwiye ko murumuna we yaba yariciwe kuri bariyeri n'ibyo kwitondera ariko hari uwabivuze Rwamucyo rero utarahigwaga hari umuganga ari jeniste akavuga ati nimureke imirambo yuzuye uyu mujyi ndetse imbwa zari zatangiye gukora ishyano iriya mirambo yose reka tuyivane mu muhanda asaba uruhushya guverinoma yariho icyo gihe ntabwo yari kujya gusaba uruhushya guverinoma itabaho bararumuha atangira gukora akazi ke ashaka abantu bo kubikora noneho abatangabuhamya na bamwe bari bavuye mu Rwanda baravuga ngo hari abantu bazima yabanzaga kwica noneho akabajyana hamwe n'indi mirambo ariko rero nongere mvuge nti kubireba ufite umutima w'umuntu buriya i Kigali bumva ko byari kuba byiza ahantu reka mvuge abatutsi kuko bo nicyo bavuga cyonyine bari kwishima iyo bagiye i Kigali bagasanga imirambo y'abatutsi yuzuye hose nta wayishyinguye nicyo cyari kubashimisha urumva ko aho naho harimo ubunyamaswa bukomeye cyane njye nkavuga umuntu nka Rwamucyo n'abandi babikoze ku njye hari abandi abana babiri bari bakiri bato ariko bari bafite imyaka nka 20 i Kigali bari barafunzwe bazira ko ngo bagiye mu makamyo ya minitrape minitrape yabahaye akazi ko kujya gutoratora imirambo ariko FPR imaze gufata ubutegetsi yarabafunze uretse ko hashize imyaka nk'ingahe barabafunguye bavuga bati nta cyaha mwakoze babasabye gushyingura imirambo murabikora mwarabihemberwaga mwari abakozi ba leta muri icyo gihe nta n'umwe muri bo wigeze ahabwa igihano ashaka kuki penal aho niho bari bakwiye gutekereza
nk'uko bivuze neza rero koko biragaragara ko ari urubanza rwa politike bashatse gutanga urugero kugira ngo berekane ko hano mu Bufaransa bafite amaboko bashobora gufungisha uwo bashatse wese bashobora no kwica uwo bashatse ariko rero nkeka ko ni ubunyamaswa kuvuga ngo umuntu yashyinguye imirambo igahinduka ikosa rihanishwa imyaka 27 ni ikintu gikomeye cyane tutavuze noneho abo FPR yicaga ikajya no kubatwikira muri parike ibyo ngibyo wabisobanuye neza rwose kandi hari n'ibyo we sinavuga ngo wabihagazeho ariko warabibonye hari iwanyu ibyo wavugaga hari abantu bahiciwe noneho bakajya kubatwika gutwika imirambo yabo kuri Karayesi Ndera no muri ka gace kose muri ya rubanza rero keretse niba hari ibindi bamujijije ariko ikirego cya mbere ni ukuvuga ngo yashyinguye imirambo y'abatutsi noneho ngo bigatuma aba complice ukuvuga ko ngo yafatanyije icyaha na guverinoma yariho icyo gihe yamuhaye uruhushya rwo gushyingura imirambo y'abatutsi abanyarwanda babyumve babimenye uriya mugabo ni ikirezi ibindi byose ni uko gusa bagerageje kudodadoda kugira ngo babone icyaha ariko nta cyaha yakoze ahubwo yakoze ikintu cyagomba gukorwa muri icyo gihe akoresha umutima wa kimuntu Francois rero ndagira ngo iyo ngingo wenda tuyiveho keretse niba hari icyo ushaka kongeraho utubwire muri make nko minota 15 icyo wumvise mu kiganiro Bwana James Kabarebe General yatanze aganira n'umunyamakuru w'ikigo cyitwa CSIS mu Cyongereza ikiganiro cyamaze isaha irenga ntitujye wenda watinda gatoya ku byo yavuze kuri Congo kuko biteye ubwoba biteye isoni ariko yavuze n'u Burundi yavuze Uganda yavuze ibindi byose ndetse birebana n'amahoro mu karere ijambo ni ryawe komanda Koza cyane biriya bintu ibyo gutekerezaho cyane ahubwo dushobora kubanza tukaniba tuti kubera iki Kabarebe ubundi interview nka ziriya ko zabaga ari za Paul Kagame ni iki kibyihishe inyuma urabyibuka bajya gutangiza intambara kubera ko twari dufite agashushanyo k'iriya ntambara yose batangira kwitoratoza ko twakomeje Niba ko nakomeje kujya mbwira umuntu witwa Paul Kagame nti irukana umuntu bita Kabarebe nkugira inama utazata ibaba aho wigize kuba utambuka ushashagirana ashayininga byaratinze biraba rero urabona ko umuntu witwa Kabarebe mu by'ukuri ari we terepiye cyangwa inkingi ya mwamba y'izi ntambara zose za Paul Kagame yinjiyemo tunamugira n'inama yo kuzihagarika vuba na bwangu kugira ngo atazateza ikibazo ukabona ko noneho bisa n'ibitangiye kugenda bigaragara kuko uribaza uti kubera icyo bahaye ino interview ese hari icyo barimo kumuteguramo mu gatsiko se hari ibyo barimo bategura ko biragoye kubona Kabarebe ari we wafashe iyo opportunity yo kuvuga mu karere cyangwa se mwene Rutagambwa asigaye agira isoni zo kujya imbere ya kamera abizi neza ko azungurutswe mu karere akaba atangiye noneho guhunga itangazamakuru ibi ngibi kandi abanyagitugu bose bakunda kubigira mu minsi ya nyuma ya Hitler nawe yagiye mu mwobo arabura neza akaba yavuze ku bintu bigiye bitandukanye cyane Kabarebe aho wenda tuvuge ku bijyanye na Congo ashaka kugenda amakosa yose ayagereka ku miyoborere mibi ya Congo mu gihe abizi neza ko ikibazo cya Kongo gitangirana na Paul Kagame ubwo umuntu bita Kabila Pierre yari yababwiye ati nibyo mwadufashije ariko iyo musubireyo musubire iwanyu ariko tuzaganira mu bundi buryo cyangwa tubishyure mu bundi buryo ko tubizi neza ko ziriya ntambara ziba hari imyenda myinshi cyane yari yarafashwe ifashwe n'igihugu cy'u Rwanda byumvikana ndetse n'igihugu cya Uganda kuko izi ntambara zose zigira les bailleurs de fonds zigira abantu bazifinansa ibyo ntabwo twabihakana ko ubwo ba Kabila bagiraga za Kisangani hari amasezerano menshi cyane bagiye basinya
n'ibyo bisambo by'aba imperialiste biba bishaka biteza intambara kugira ngo biprofite imitungo ya Afrika. Ukabona ko umuntu bita James Kabarebe kuri sije ya Congo, impamvu ituma bari hariya ngo no gushyirayo ngomezire z'ubwirinzi ntaho bihuriye, kubera ko twese tunabizi neza ko ari ya butunzi bwa Congo. Kagame na FPR yiwe na RDF yiwe baba bagiye kuzirwana mu nyungu za ba imperialiste, aho mutazongera kubona abo bazungu bahunga mu izi ntambara bagize Imana, bakabona umuntu niwe ujya ukunda kubivuga tipotipo bakoresha, ufite abana ba rubanda ajyana muri ziriya ntambara, noneho bakarushaho kugenda bica abakongomani batwara ibyabo. Yavuze ku bintu byinshi bitandukanye, yagaruka ku bintu by'umutekano, ku by'Uburundi ntasobanura neza, ngo hari abantu ngo bashatse gukora kudeta bahungira hariya, ariko ntasobanura ko hari Paul Kagame nyuma yo kumva ko i Burundi ni Kerry yavumbutse, bariya ba Louis Michel bashatse kumunyururiramo kugira ngo bahindure ubutegetsi babusubize mu maboko y'Abatutsi. Ibyo twese tubiziranyeho ko Kagame yashutse bariya Abatutsi b'i Burundi ko mu mezi atatu azaba yabahaye igihugu. Muramwibuka atangira kubeshya ngo imirambo ku street i Burundi, batangira gukora imyigaragambyo n'iki. Muribuka Kagame ndumva ari mu Buholandi ahari, niba nibuka sinibuka, aho yavuze ko rwose aribwa aribwa atazihangana, agomba kuzajya kuvana buriya butegetsi. Yarabigerageje rero biramunanira, umuntu bita Nkurunziza aremera atanga n'ubuzima kugira ngo igihugu kitigarurirwa n'imigambi mibisha ya Paul Kagame. Ukabona ko mu by'ukuri njye ndibuka baza bari abarundi baza abenshi bashikiraga iwanjye, hari ahantu nakoreraga hari imbere ya gare imodoka zose zivuye i Burundi niho zaparikaga, bari bafite icyizere rwose ukabona abantu barahunganye n'ababoyi n'injangwe rwose n'amasekuru bafite icyizere rwose bati ntabwo rwose amatora azaba tuzaba twatashye, Kagame azaba yaducyuye. Kagame hari amabato menshi cyane yatatse, arakubitwa, bamwe barafatwa bajyanwa mu mpimba bagira gute, hari abantu benshi cyane baguye muri ziriya ntambara, gufata Uburundi bibananira. None murabona ko imyaka ibaye hafi 9 ba bandi yabeshye ubutegetsi mu mezi atatu, hamaze gushira imyaka 9 basaziye muri mahama, kandi tubizi neza ko burya i Burundi bari barashoboye kugabana neza ya masezerano yabo, bari baragabanya ubutegetsi neza, aho mu gisirikare byari presque 50-50, mu butegetsi bwose 50-50, kandi buri ugiye kubibara umubare w'abatutsi mu Rwanda muri mu Burundi niba ari 10%, n'abahutu bari muri 90 gutyo. Noneho ugiye kugabanya imyanya 50-50, mu by'ukuri abatutsi niba bari baratsinze, kuko niba abantu ari 10%, 10%, ariko mu kugabana ubutegetsi mu gisirikare cyangwa mu myanya yindi ari 50-50, urumva ko mu by'ukuri ubutegetsi nibo bari babufite, abandi bagasigara ya Rwanda nyamwinshi igasigara igabana ya myanya 50 gusa. Akagera gukira abashuka arabazana bose baraza rwose Kigali, hoteli ziruzura, ibintu birakomera, igihugu ni igihugu cyari kimukiye mu kindi. Aka kanya urabona uko byaje kurangira, abagabo basaziye mahama, ni nabyo ubona biba. Agarutse ku kibazo cya Kongo cy'abanyamurenge bashobotse kongera kugaruramo ziriya sisitemu nk'uko babikoze mu cyage cya FDL, abanyamurenge bamwe bakabivamo ariko bagashobora kwigarurira bariya banyamasisi, aho bari abatutsi b'imasisi bo baje bakabatuza mu nkambi ku ngufu muri za Kizibana za Gicumbi Gihembe hariya, ariko barangiza abana babo bakaba aribo bafata bakajyanwa mu kijepe mu mugambi muremure wo kujya bari bafata mu bundi bakajya kubakoresha muri za ntambara zo muri Kongo. Mu by'ukuri ukabona ko uretse kuko twakomeje kujya tubivuga tuti bari abantu baza amasisi bitonde, muruta Paul Kagame azabicisha abangishe bariya ariya moko baturanye, kuko niba yumva ko ubundi Kongo zombi Kivu zombi zifite hafi miliyoni 15, muri izo miliyoni 15 abo bita ubwoko bw'abatutsi butuyemo b'abanyamasisi bongeyemo n'abanyamurenge nta bihumbi 500 birimo, urumva ko nta na dipurusa. Hari amoko arenga 19, ndumva muri Sud Kivu hari hafi 10, ndumva muri Nord Kivu hari hafi 9, ayo ni amoko hafi 19. None se
yumva ko abo batutsi bazigarurira izo Kivu zombi, ari nacyo gituma bagenda bakora jenoside za miliyoni 12 mu buryo bagenda bapfamo. Nuko kwa ba Mikwege hariyo za Panzai, hari ahantu bagiye bagera ku mavilaje bagasiba abantu bose bahatuye. Ibyo byose bikwereka ko hari ibintu bigira logiki. Amoko yose atuye muri Kivu zombi ashyize hamwe ati abantu b'i Kinshasa ntibatwumva, reka twiyomore kuri Kinshasa, byakumvikana. Aho Kagame gushaka kunyurira mu bwoko bw'abatutsi bo muri Kongo batageze ku 500,000 muri miliyoni 15 zituye Kivu zombi ngo nibigumure ku yandi moko, nibyo bibatera n'ubwicanyi bwose za masakre bagenda bakora. Ugize neza cyane kubisobanura, n'ibintu bisobanutse rwose. Hari ikinyoma gikomeye rero yakoresheje avuga bariya bajenero n'abandi bashatse gukora kudeta muri 2015, yaravuze ngo bo biteguye kubasubiza Uburundi, ngo ariko Uburundi bugomba gutanga garanti ko abo bantu ntacyo bazaba. Ariko urumva ko cya kinyoma nyine, ikinyoma kimwubatsemo ntuzi akabarebe rwose. Imvugo ye ni ikinyoma gusa. None se u Rwanda baruhaye Mushayidi, none se gufata Mushayidi bakamucira urubanza rwo navuga rwo gupfa gufungwa ubuzima bwe bwose? Iyo niyo garanti bahaye u Rwanda, niyo garanti rwahaye Uburundi. Ariko bo ngo nibabanze baduhe garanti icyo ko Mushayidi ntabwo yigeze ashaka gukora kudeta mu Rwanda. Mushayidi nta muntu yigeze yica, ariko bamucira urubanza rw'ubuzima bwose, ibyo twita gufungwa zero. Ariko bariyabo bavuye i Bujumbura bisha abantu, bisha abaturage, bisha abasirikari, barangije bashyiraho Red Tabara, niyo iri muri Sud Kivu iri kwica abanyamurenge n'abandi banyekongo. Bo ngo bakeneye garanti. Okay, niba Leta y'u Rwanda ari Croix Rouge byakumvikana. Ariko noneho ageze kuri Congo yavuze ibintu bikomeye cyane by'ibinyoma, aravuga ngo ntabwo u Rwanda ari rwo rwatangije intambara muri Congo. Kugira ngo asobanure impamvu bateye mu 1996, avuga ko inzigo bafitiye Congo ya mbere ngo ari uko mu 1923 ndakeka igihe nyine cy'ababirigi ngo bashyizeho icyo bise force publique, cyari igisirikari cya Congo kuko abirabura ariko bayobowe n'abaofisiye b'abazungu. Noneho Uburundi ubona ko u Rwanda n'Uburundi izo ngabo zari zigizwe n'abanyekongo ariko ari iz'ububirigi mu by'ukuri, izo zagiye gucunga umutekano muri ibyo bihugu, Rwanda, Burundi na Congo Belge. Icyo rero kabarebe bakavuga ngo ni ukuruga ko Congo niba yaroheje abasirikare bayo kuza mu Rwanda, si Congo yabikoze, ni Ububiligi, kandi barindaga amahoro n'umutekano wa Congo Belge, Rwanda, Burundi igihe cy'igikoroni. Yumvisha umunyamakuru ko icyo ngicyo na cyari ikibazo gikomeye, ko ariyo ntangiriro mbese intambara y'ubungubu. Arazamuka ajya muri 50 na kangahe, avuga ukuntu logisti ngo yagiye mu Rwanda kurwanya umwami no kurwanya ingabo z'u Rwanda. Izo ngabo z'u Rwanda ntazo nari nzi, ku buryo ngo Kongo ngo yoheje abasirikare bo kurwanya ingabo z'u Rwanda. Muri icyo gihe izo ngabo z'u Rwanda avuga ni izihe? Akazamuka abeshya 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 abeshya, noneho akafata konkuruzo avuga ko u Rwanda rutigeze rutera Kongo, ndetse n'ibyo kujya gufata ubutegetsi Kinshasa byose akagerageza kubisobanura avuga ngo ni ukubera ko Jenerali Mayele yari yaragiye mu Rwanda muri 1990 gufasha ingabo z'u Rwanda, ngo ni ukuvuga ko yakoranye na regime genocidaire muri 1990, bikaba rero bivuga umunyamakuru amubaza ati ariko se iyo jenoside uvuga muri 1990 niyi? Aravuga ngo abo icyo gisirikare cy'u Rwanda ngo nicyo cyaje gukora jenoside,
ono kuvuga ko Kongo yohereje abasirikare bo kuza gufasha abajenosideri. Ubwo murumva namwe uretse ko nyine ikinyoma nk'icyo kiranyagisha. Yakoze teori ndende amara iminota hafi mirongo ine avuga Kongo yonyine. François, ubwo buryo bwo gusobanura intambara yu akazamuka akajya igihe cy'ububiki igihe cya force publique, ukeka ko uriya munyamakuru niyo yaba abihemberwa? Urakeka ko hari icyo yavanyemo, hari icyo yemeye? Uretse ko yanamubaza ku tubazo nawe agase akamwenyura akavuga ati ariko jenerali, aho hantu ndabona atari byo. Wabyumvise ute? Wabibonye ute? Urabona umuntu witwa Kabarebe ni umunyakinyoma, twese turabizi neza. Buriya uzanamukurikire ibyo akubwira uno munsi si ibyo akubwira ejo. Ni umuntu uhinduka nk'urunyaruvu biterwa n'ikibazo n'igihe ukimubarijemo. Ntabwo ari umuntu uri credible ku buryo nta credibility ye biragoye, cyane cyane ko abagiye bagenda bakwepa n'ayo mafuti yose bagiye bakoramo. Kuko ugiye gusubira mu gihe cy'izi ntangiriro z'ibi byose nk'uko wasubiye inyuma mu gihumbi magana cyenda makumyabiri na gatatu, nk'ubu ntawe uyoboye ko ibi bintu byo mu Rwanda byagiye kuza. Mu mateka twagiye tubona usanga buri munsi ibi byagiye biba ku Batutsi byaragiye bitangizwa nabo ubwabo. Tukareba nko muri za mirongo itanu icyenda, aho utabizi ko icyatumye bahunga bariya batware n'imiryango yabo bavuga bati ntabwo bishoboka ko tuzategekwa n'abagaragu. Bamaze kugenda batangira gutegura ibitero, nibo bagarutse bica Abahutu b'Abaredere, aribo bishemo ba Sekibi. Ibintu bitangira gutyo bifata indi ntera, baratera noneho muri za mirongo itandatu baratera, ibintu birahinduka. Hari dokima nigeze kugwaho nsanga bariya batware hafi ya bose b'ingabo bari barahungiye za bundi siritu baraciriwe n'imanza n'Ababiligi, baza kugirirwa imbabazi. Bano ngo bantuza aba hari wafatiwe hari Goma, hari n'abandi Benzinge. baraciriwe, hari bari baciriwe Benzinge imanza. cyangwa Hari undi mugenzi we wundi nawe mu bari barakatiwe, nta Okay, kindi barazize. uriya wasobanuye ijambo inyenzi icyo ari cyo. Nibo batangiye. Nje nibuka Sekibi hari abantu benshi cyane babigendeyemo batangiza ibyo bintu, ahubwo hatangira kuzamo ibyo bibazo noneho. Kandi ibyo byose babikoraga babizi kandi babishaka, kwari uburyo bwo kugira ngo baprovoke Abahutu bica Abatutsi bashoboka, noneho babone babgure bashobore kubayinga cyangwa kugura sympathy ya communauté internationale kugira ngo ibibazo byabo byumvikane. Ibyo ntabwo utabizi, harimo n'ibi ngibi byaje kuzamukamo. Ibi ngibi tubona umuntu wo bita Kabarebe ni umupropagandiste ukomeye cyane. Iyi mashine yiwe y'ikinyoma ntawe uyiyobewe gukora uko bimeze. Ibyo yavuze byose ntawe utabibona ko mu by'ukuri agerageza kubisudira, ariko ntibikunde. Ni ikihe gihugu kindi se ushobora kubonamo umuntu aba chef d'état major ava mu kindi gihugu? Kabarebe niwe muntu wabaye mu bisirikare bitatu by'ibihugu bitatu bitandukanye. Nguwo Kabarebe ari muri mu gisirikare cya OPDF. Nguwo Kabarebe ari mu gisirikare ayoboye igisirikare cya Congo. Nguwo Kabarebe aba chef d'état major mu Rwanda, barangiza ngo aba FDL ngo binjiye muri FARDC. Ariko ubundi umwana avukiye muri Congo umaze imyaka mirongo itatu yinjiye mu gisirikare cya Congo kuba ari umuhutu bivuze iki? None se bo cya gihe ba Kagame bo nabo bari Rwigema bari mu gisirikare cya Museveni cya Uganda, ntabwo bari Abanyarwanda? None se ubungubu umwana wavukiye muri Amerika akajya kuba marine ntabwo aba umusirikare bareba ngo ni uko avuye mu Rwanda? Ibyo bintu nyavuga ngo kuki bumva ko bo ibyo bakoze abandi batabikora? Umwana uvukiye muri Mozambique akahiga kahakurira, kuba yajya mu gisirikare cyabo ikibazo kiri hehe? Bose ko bakigiyemo nk'ibyo bintu kamba nawe ujye usubira inyuma ati ka jenoside kacu ntimuzakoreho kwinjiza abana banyu mu gisirikare cya bariya, ntimugomba kubikora. Ubwo mufite nubwo bari abana batakoze jenoside ariko bayonse mu mashariko sero Bizimana uri. Ibi ni ibibazo nkwereka ko aba bagabo
binjiye muri kona, urabona ko uko bagiye bashaka gu twistinga cyangwa gutsindagira icyitwa umuhutu ngo bamugerekaho rwa rusyo rwa jenoside, nabo ubwabo bagiye bifunga. Aka kanya bigeze ahantu aho ikinyoma cyabo batagishobora kugitsindagira, kubera ko ahubwo bo ubwabo bajya bavuga ngo abantu bapfobya jenoside nibo ba mbere bayipfobya, kuko bayikoresha naho bitari ngombwa. Ega buriya ibuka ni umuryango wari waje neza, wakagombye no kuba warashyigikiwe kuko wagomba guharanira inyungu z'abacitse ku icumu rya jenoside. Ariko leta yahise ibohoza, iyikoresha mu nyungu za politike mu gutsimbataza ubutegetsi bwabo, ku buryo na role cyangwa inshingano z'umuryango wa Ibuka wahindutse ahubwo mu mashine ya FPR kugira ngo ikoreshe mu gupyinagaza abo batavuga rumwe no kugira ngo bo bakomeze ubutegetsi bwabo. Ibiro kwa twabibonye yavuzeho byinshi cyane, ibibazo byabo n'Ubuganda turimo turayibona, noneho bari mu bibazo bikomeye. Babonye Faca agiye kubonana na Museveni nyuma y'aho ingabo zahuriye i Kinshasa. Ibi nabyo ni ibintu tugenda dukurikirana, ukabona ko mu by'ukuri baragabo ba Kigali hari sinyi zigaragara ko, nkuko narabwiye ngo ubutegetsi bumwe burabacika, bwarangije kubacika erega. Baga ba Kigali ubutegetsi buri mu muhanda, nuko twagize aba generali Cyenyege, aba koloneli Kabadi, ba majoro Cyenyege, wa mugani agenda akadodeshereza imyenda yo muri Texas rwa akabahereza. Iyo tuza kuvuga ngo dufite abasirikare nya abasirikare b'igihugu, ntago bisaba na generali me mu nayi kapiteni yahindura ibintu. Ariko iki kintu twabonye cya Kabarebe no guseruka kwiwe, Kagame akemera kava kuri iriya hiti, hari ikintu kitarimo kugenda. Ahubwo nkeka ko twakagombye kureba why now, why Kabarebe, why now, kubera iki Kabarebe, kubera iki iyi timing aka kanya, ibi ni ibiki turimo kureba? Kuko byanze bikunze iki kiganiro cyaje gifite ibintu birimo kirimo gutegura. Urakoze cyane. Ndagira ngo uko turi mu gusoza ikiganiro cyacu, twibajije niba mu Rwanda batarazanye ikintu cy'indangagaciro cy'ubudahambana. Indangagaciro y'ubudahangana mu Rwanda wagira ngo byahindutse Bibiliya. Ariko rero Abanyarwanda bari bakwiye kubyanga, ntibajye bahana umuntu ngo nuko yakoze ikintu cyiza, ntibibe ngo nuko ari umudogiteri umuhutu. Bibe indangagaciro nyine koko yo guhambana no kugirana solidarite hagati y'Abanyarwanda. Nicyo gituma iyo mboni nshya ya leta ya Paul Kagame na FPR usanga atari byiza gukoresha jenoside kugira ngo ukinagaze utesha agaciro abo mu bwoko bw'abahutu ku buryo bugaragara. Wabisobanuye neza kandi nge ndabibona nkawe. Ikindi rero ni uko Kabarebe nawe muri iriya interview yatanze, ikiganiro yahawe iriya munyamakuru, turasanga wenda yabikoze. Iyo batangiye ikiganiro baravuga bati iki kiganiro ugiye kugitanga nka minisitiri ushinzwe ubutwererane hagati y'ibihugu byo mu karere, birumvikana ni minisitiri de la coopération, nkuko na Nduhungirehe afata ijambo akajya no mu Bufaransa n'ahandi hose akajya kuvuga nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ariko rero amagambo yakoresheje arangwa n'ikinyoma Kabarebe, yasubiye muri byinshi bya Perezida Kagame, ariko ukabona yihaye attitude. Hari uwavuze ati body language ya Kabarebe ntabwo ariyo dusanzwe tuzi. Yari atuje, avuga yitonze, gusa icyo atabashije guhindura ni ibinyoma. Yaranzwe n'ibinyoma bikomeye cyane, bikomeye kandi biteye isoni. Buriya n'uriya munyamakuru wamubajizaga yageze aho arabyumva, yumva ko Kabarebe arimo abeshya Abanyarwanda, arabeshya isi. Kandi nkeka ko n'abandi batari Abanyarwanda babyumvise, akumva ko kujya kuvanga force publique ya kera, Mayele waje mu Rwanda atabaye yahamagawe nako ni mu butu wamwohereje, u Rwanda rwari rwiyambaje Zaire icyo gihe, aragenda akora akazi kabo ntaho bihuriye n'intambara yo muri 1996, uretse ko u Rwanda nyine rwa FPR rwa rushaka gukomeza gucirira
izo nzigo, urwango n'ikinyoma cyo kubeshya kugira ngo basobanure ukuntu agahugu nk'u Rwanda kabuza amahoro mu karere. Ni ibintu bikomeye cyane. Ndagira ngo nguhe ijambo wenda usoze nk'uko usanzwe uvuga uti nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza. Ndakeka ntishobora kugenda utabifite utabivuze na kwa hari ukuntu bisobanura neza kandi nkeka ko abakurikira ibiganiro utanga haba kuri radiyo Ubumwe dufitanye umubano haba kuri radiyo yacu cyangwa kuri radiyo RBB n'ahandi ukunda kuvuga icyo kintu. Ni kuki dufitanye urubanza na ba Kabarebe na bagenzi be? Murakoze cyane. Ibyo bivuga ngo ku bantu bashoboye kwisobanurira ibinyoma bya FPR na Paul Kagame na ba James Kabarebe, twe turabizi neza niba ari muri machine aka kanya mu bantu basigaranye baba abo twita abapropagandiste ba FPR mu ta Kabarebe babamo. Kabarebe nta kintu ashobora kukubwira ngo utasangamo ibinyoma. Ni umuntu bigaragara ko yacengewe n'igipindi bya bipindi bya FPR nyine, aho bakubwira ibintu ariko mu by'ukuri bakubwira atari cyo, ibyo bakubwira atari byo bazakora. Turabizi neza ko mu bita Kabarebe hari byinshi cyane bimuriho, kuko iyo uvuze Kabarebe uvuze Kagame, iyo uvuze Kagame uvuze Kabarebe, hari byinshi cyane bakoranye, hari byinshi cyane baziranyeho. Nk'abanyarwanda turabizi neza umuntu bita Kabarebe ntabwo ari umuntu, ntabwo ari role model wavuga ko abantu bareberaho. Kiba kinatangaje buriya Umunota Kabarebe bigaragara ko hari ikintu cy'ikinyoma barimo bashaka guhishira kirimo gitegurwa se. Ni ubwa mbere nabonye akora ikiganiro akakirangiza adahaye kredi shebuja. Ubundi twakunze kuba yigura ati iyo hataba Kagame rwose niwe wakoze ibi. Ni ubwa mbere nabonye atanga ikiganiro akakirangiza nka Kabarebe na confidence. Bigaragara ko hari message ya support yari muri inyuma. Sinzi ni sebuja yamwohereje se, ni hari ibintu tutarimo kureba neza. Harimo ikintu kinuka inyuma, harimo ikirimo kinuka kinukiramo inyuma iriya tutazi icyo ari cyo, ariko byanze bikunze buriya nituzacanaho igitoroshi kinini mu minsi iri imbere tuzamenya ni iki cyari cyihishe inyuma y'ibi byose. Ariko ibyo bikaba bigaragara ko mu by'ukuri mu buryo bwa diplomasi nk'uko tugumya kujya tubivuga, abagabo bamaze gukubitwa hasi bari barigenje. Hari umugabo Felix niwe yigeze kuvuga ngo Kagame ngo yarambwiye ngo ni umusezi Erdogan, ngiye mubwira yuko nzarwana nawe rwose kandi ntarinze mena amaraso nk'ayamena. Kandi turabibona cyane ko umuntu bita Paul Kagame we yiringiye ibiturika, yiringira iyo nkota y'icyuma, iyo nkota y'icyuma, ariko ukabona ko diplomasi ya Faci mugejeje ku buce birangiye. Kagame n'umuntu bita Kabarebe wiwe bari ku karubanda, bigaragara ko mu by'ukuri ko Faci muri za ntambara twababwiraga bazitangiza, njye nzabisubiramo, umuntu bita Paul Kagame yaza gukurikiza inama twamugiriye, izi ntambara zigitangira zikiri icyanzu na runyonyi hariya hejuru ya za Bunagana, ndibwo ko namubwira nti amakuru nyibitseho rwose Kagame irukana Kabarebe muvane ku bujyanama bwawe, kubera yuko nimba mapu y'intambara yawe ingiraho mbere yuko mutangiza izo ntambara. Wenda bagiraga bari suko bari batabyumvaga ese, murabwiraga ati ku mirongo y'imbere washyizeho William Ryarasa na batayo yiwe hariya rugari rumangabo babagabo, mvuga yuko twabivanye hehe. Nibyo nababwiraga ngo ku rugambi burya icyangombwa ntabwo ari ibiturika cyane, buriya n'amakuru kandi azi igihe ariho aba bagayo baza kuba abandi ntabwo baba bageze aho bageze ahangaha. Ariko ibi byose byo bikunda kuvuga ngo buriya abanyagitugu bose niko barangira, hari igihe cyo kuzamuka n'igihe cyo guhanuka, kandi icyo guhanuka nta gusubira inyuma. Abagumye gutegereza cyane cyane izo ntore n'abambari ba FPR ngo bumva ko Paul Kagame n'aba bakaba bazongera bakabyutsa umutwe, navuga ngo ingoma y'umunyagitugu yatangiye kugwa ntagitangira, kuko iyo uri kuri descente ya 40 degre nta gusubira inyuma biba bikiriho buriya, ahubwo urushaho kugenda uhanuka. Ari byo dukunda kuvuga ngo uko inkende igenda izamuka mu giti niko igenda irushaho kugenda igaragaza ubwambure bwayo.
Kagame na FPR na baje munsi bariya bamaze kugaragazwa icyo bari cyo n'umuntu bita Faci na ya diplomasi ikomeye cyane. Nigeze kumwumva kera avuga ngo ari ababuza abantu gutaha mbese ngo bigenze gute ngo muzihe nzira ngo intambara se ngo demokarasi se amatora se, ariko icyo batazi bazavaho nk'ubufindo. Kandi hari abajya bavuga bati ese tuzamuvana gute kuri mugabo ari umwicanyi kandi akomeye afite igisirikare ahantu hose abicanyi ahantu hose. Twababwira ngo umunsi wo kuvaho ntazi amenye uko bigenze, ko aka kanya ahantu ageze nkeka ko uretse abirengagiza barabibona ko ingoma ya Paul Kagame iri mu marembera kandi izagenda nabi cyane rwose, kuko birimo kuba mu karere turimo turabireba uyu munsi wa none. Tukaba tubona ko igihugu cy'u Rwanda kiragoswe. Nyakwigendera Mpyisi ni bavuze ati muri Kongo twarahabaye baratwakiriye, ati murebe ibiriyo, ati Burundi twarahabaye baratwakiriye wakwambuka Akanyaru, ati Tanzania baratwakiriye, ati si ubwo wajyayo Kikwete Kagame ati nzamuhitinga nzamutegera ahantu hari umwijima mugire nk'ibyo nagize Habyarimana. Kagame akunda gukangisha abantu icyo kintu cyo kwica kandi ikintu yirengagiza abantu bagomba no kuzasobanukirwa. Nta mpamvu yo gutinya gupfa, kuko n'uriya wica abantu nawe arapfa atinya no gupfa. Nta mpamvu iyo nyavuga ngo aba bagabo icyo kintu bashyizemo ubwoba abagabo ba FPR, ikintu bashoboje abantu ni ukubahungeta bakagenda bakabahungeta abantu b'abagabo, ugasanga umugabo ari mu Bufaransa rwose, reka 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 yahiye ubwoba, ntashobora no gufata telefone ngo baramwumva, gusa munzu ari muri Amerika rwose yahiye ubwoba, arajya muri Tim Horton akabanza gukebaguzwa ngo Dani Munyuza arimo aramureba. Icyo agomba kumenya ni kimwe, nta kuramba kudapfa. Kandi ikibazo wa mugani nk'uko Nkurunziza yabivuze, nyakwigendera Nkurunziza yaravuze ati ikibazo ntabwo ari gupfa, ikibazo ni ugupfa nk'imbwa. Izina ryawe ntirizagira umuntu uryibukira ku kintu cyiza ryakoze. Ibi ni byo agomba kumenya. Mu cyumba bavuga ngo nta mugabo ubohora undi, ngo kandi ubugabo burihabwa. Abanyarwanda nibadahaguruka ngo baharanire uburenganzira bwabo, bazabacakara, babyara abacakara, n'abo bazuzukuruza bazabacakara. Iyo foromi rubona bafashe kuvuga ngo ubwo abahutu bakoze jenoside, nuvuga ko n'abo bazabyara abuzukuruza bose tuzayibaherekeza kugeza ubwo Bizimana avuga ko bayonka mu mashereka. Iyo ni cyo kintu uba wumva bashaka kuzanya ngo bazakurure, bazana abantu nka Bamporiki iki ngo bagende basabira mbani mbabazi mbabazi. Ibi byose ntabwo turimo kubibona, ariko abantu barasobanukiwe. Ntabwo nkeka ko mu kinyejana turimo ukuri kugenda kugaragara, kandi abantu nabo bibwira ko wenda ntacyo bazaba. Izi ntambara binjiyemo nkeka ko zimaze kubagaragaza ku buryo bugaragara. Twarazibabujije, bagumya gutwara y'abana ba rubanda. Niwo mubona intambara ziri muri Kongo ukuntu zimeze, za Walikale barimo barapfa ku bwinshi, za Lubero, za Masisi, za Rutshuro, za Kanyonga hariya mu nkengero, harimo haragenda haba byinshi cyane. Kandi nk'uko twababwiye ngo iyi ntambara ya Kongo izasiga ishoje ikibazo cya Paul Kagame n'ubushotoranyi bwiwe, cyane cyane ko uyu munsi tubwira Abanyarwanda, cyane cyane izi ntore, abamwe mu basirikare bashobora kuba badafite ayo maraso ku ntoki zabo. Byagenze byikunze barahari, turabizi neza ko uretse kuba waragiye bagafata abana ba rubanda bakabashyiramo bakaba brain washing bakabakorera iyozabwonko, ariko ibi byose njya nkunda kuvuga ngo ari abajenerali bagakwiye gukadiriya, bari abakoloneli bagakadiriya, bariya ba major bakamenya yuko nibagumya kwiruka inyuma ya mwene Rutagambwa ko bizarangira. Barakuzi ingoma y'abanazi uko byagenze, barakuzi abanazi bashatse gufata isi yose barirukanwa bagiye i Moscow. Kagame nawe ayirukanka ngo agiye i Kinshasa no na za rubaya hariya, ako ko bizarangira twarabibabwiye kuva batangiriza intambara. Iyo bazakurikiza inama twabagiriye nkeka ko batabageza aha ngaha. Ariko uyu munsi wa none mukaba mwabonye ubwo bita Scovia bamaze kumva ko Faci yavuye i Kampala, bahise bamwiza kuvugana n'umuvugizi wa UPDF. Hari akantu Scovia yamubajije ngo ese ngo bavuga ko namwe mujya gushaka imitungo hariya muri Congo. Uriya mugabo ntabwo azi ko azi ikinyarwanda kimeze kuriya, yavuze ngo bajya muri Congo bakagira ibyo bibayo ngo bitere ngo barahinduka mukabibona. N'u Rwanda yavugaga ati u Rwanda ruragaragara ko rwibayo,
kuko ibyo muzamura ntabwo biri muri budget zanyu. Uko bigaragara cyane ko mu by'ukuri ikibazo gikomeye cyane. Buri munsi tumya tubwira bari abadepite batavugira rubanda, bari abasenateri batavugira rubanda, bari mu myanya yo kuba bakagombye kuba bavugira rubanda, bakaba barahisemo gufobagana, kubabwira ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza, kandi bamenye ko ari ikibazo cy'igihe, ikibazo cya Paul Kagame na FPR yiwe kikajya ku iherezo. Murakoze. Koze cyane Madamu François Mutuyumungu, ufashije abakurikiye iki kiganiro gusobanukirwa kuri byinshi, gusobanukirwa ibyerekeye igihano cyahawe Dr. Eugène Rwamucyo, no gusobanukirwa amagambo Kabarebe yavugiye mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru wo muri CSIS. Reka noneho dusoze ikiganiro ngusaba ko ubyemeye no mu cyumweru gitaha wazaza ukadufasha nanone gusobanukirwa, ugafasha abakunda radio La Voix des Grands Lacs na radio Ubumwe gusobanukirwa, ukaza kubamurikira. Ndagushimiye ubwo naho ubutaha rero ukomeye cyane. Urakoze cyane.